inshuti bakunzi ba radiyo urumuri, inshuti bakunzi ba RSP info, turabasuhuje. Muri aka kanya turi kumwe n'umutumirwa na ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana. Twifuje ko yaba hamwe natwe kugira ngo tugire icyo tumubaza kuri Kofi Annan. Muzi ko yatabarutse ku itariki 18 z'ukwezi kwa Kanama mu 2018, akaba atabarutse afite imyaka isaga 80. Akaba rero ari umugabo wamenyekanye cyane kuko yanabaye umunyamabanga mukuru w'umuryango w'abibumbye. Akaba ari n'umuntu navuga ko ku Rwanda ari umuntu badashobora kuzibagirwa, kuko mu bihe igihugu cy'u Rwanda cyanyuzemo bikomeye, birimo intambara, birimo amakimbirane, birimo na jenoside, mu muryango w'abibumbye yari afitemo imirimo ikomeye. Dufite amahirwe y'uko ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana agiye kubidusobanurira ku buryo busobanutse butomoye. Nk'uko nabibabwiraga rero, urwego rukuru Kofi Annan yabayemo nyine kuva mu mwaka w'1997 kugeza mu mwaka w'2006, nibwo nyine yari kuri iriya ntebe y'umunyamabanga mukuru w'umuryango w'abibumbye. Ariko na mbere yaho yakoze indi mirimo yo mu rwego mpuzamahanga. Ntangiye gusubiza kandi ngushimira aka kanya wigomwe kugira ngo uze ugire icyo tuganiriza kuri Kofi Annan. Ndagusuhuje ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana. Nanjye ndagusuhuje Jean Claude Murindahabi, kandi ndagushimiye kuba wantumiye kugira ngo tuganire ku mateka cyangwa se uruhare umugabo Kofi Annan yakugendera Imana imwakire mu rwayo, uruhare yaba yaragize mu mateka y'u Rwanda, kubera ko wakoze cyane no mu bintu bijyanye na diplomasi, kandi nawe mu rwego mpuzamahanga akaba yakoze imirimo myinshi ituma abantu bakora muri ibyo bintu by'ububanyi n'amahanga bagira uko bahura bakamenyana, buri wese akamenya impumeko y'undi n'imikorere ye. Watangira rwose umutubwira wowe nk'umuntu umuzi, ubanza umutubwire muri make mbere y'uko tukubaza ibibazo noneho bijyanye n'imikorere ye, kuko hari aho ihurira n'ibyo u Rwanda rwanyuzemo. Ambasaderi Kofi Annan, ndagira ngo mbanze mbwira batwumva ko tutari inshuti by'umwihariko, ariko ko nahuye nawe mu kazi nari nshinzwe. Nabaje kumumenya nkiri ambasaderi muri Ethiopia, Addis Abeba, kuko yakundaga kuza mu manama y'abaperezida b'ibihugu bya Afurika, cyangwa se mu nama za CEA ni ukuvuga la Commission économique pour l'Afrique ya Loni muri Afurika. Yabanje no kuhakora, uretse ko nyina hageze ngira ngo ari kwimuka ajya New York, ariko narahamubonye kenshi, nkabona avuga, nkabona aganira. Burya iyo umuntu mubonye kangahe utangira kumenya uwo ari we. Icyo gihe nabonaga ari umuntu w'umufonctionnaire wa Nations Unies wa Loni, kuvuga ahagaze nk'igiti, agaseka cyane uretse kumwenyura, kandi akavuga ibintu ubona bimuva kure. Ubona ari umuntu uzi ikimugenza, akavuga ibintu yemera, kandi akenshi ibyo avuze bigahita abandi bakabyemera. Nongera kumubona ndi i Kigali, ndi minisitiri w'ububanyi n'amahanga, mu kwezi kwa 9 aje kungezaho raporo iriya bise raporo Garsoni, kuko wenda ntibabizi abanyarwanda benshi. Iriya raporo y'umunyamerika witwa Robert Garsoni ninjye yegerejeho wa mbere nka minisitiri w'ububanyi n'amahanga, kubera ko bari bamaze iminsi muri HCR bakora ankete hirya no hino mu gihugu, noneho baza gusanga ingabo za FPR ziri kwica abantu benshi cyane cyane abo mu bwoko bw'abahutu. Noneho raporo irangiye, Kofi Annan ubwo yari secrétaire général adjoint ashinzwe iby'amahoro, kohereza abasirikare ba Loni kubarura amahoro mu bihugu cyangwa se kuyabungabunga ku buryo bundi. Ubwo rero icyo gihe akaba yaraje kutubwira ko
igisirikare gishya nacyo kiri kwica abantu kandi ko bishobora kwitwa genocide ko leta isabwe ibyo rwose ndabyibuka yarabivuze ko leta yacu isabwe guhagarika ubwo bwicanyi ko nibitagenda bityo nayo izaregwa genocide y'abahutu ubwo bukeye cyangwa uwo munsi sibuka niho na premier ministre yamwakiriye hari n'abaministre nka Sendashonga na Bihozagara nanjye nari mpari nanone nawe yongera kugezaho ubwo butumwa avuga ati hirya no hino barica abantu yaraherekejwe n'uwitwa Shariar Khan wari intumwa ya Loni i Kigali wayoboraga Minuar mu gisivili harimo n'umugabo w'umutunisien wari directeur muri HCR kiriya kigo gishinzwe ibibazo by'impunzi harimo n'umugabo witwaga Urasa w'umutanzania nawe wari ushinzwe HCR mu Rwanda ndetse bakaba bari baherekejwe nyine na wa mugabo uriya Robert Garsoni niwe wari wakoze ankete niwe rero na ekipe ye bari bamaze no gutangira iyo raporo aho ngaho niho twaganiriye umwanya n'igihe rwose cyo gusoma iyo raporo ariko arambwira ati kopi yayo officiel tuzayigezaho i New York bamaze kuyemera ibaye raporo officiel nta nigeze kubona kuko agataho habaye ibindi byatumye ntabitegereza nongera kumubona ngeze New York ko nagiye New York maze no kubona iyo raporo ya Garsoni icyo gihe nabwo twarahuye ubona mission ye yarayikoze ashaka kuduha nk'ubutumwa kugira ngo ibintu bihagarara atari ukuvuga ngo aje kurega leta nshya ahubwo ashishikajwe no kugira ngo ubwicanyi buhagarare ndibutsa ko atari wari secrétaire général full ntabwo ari wayoboraga Loni yayoborwaga na Boutros Ghali kugira ambasade kugira ngo yumvikane neza kurushaho Garsoni yari yahawe manda mission ubu gahunda cyangwa ubutumwa bwo kugira ngo ajye gukora ririya pereza n'iriya raporo ni uruhe rwego rwari cyangwa umuryango rwari wamuhaye iyo manda urabona FPR imaze gufata ubutegetsi batangiye gutanga batangiye kohereza abategetsi banyuranye hirya no hino mu gihugu ariko hakaba hariyo n'abasirikare ubwo ni ukuvuga mu kwezi kwa karindwi niho ibyo byose byatangiye noneho Loni ikavuga iti turashaka gucyura impunzi ziriya zose ziri muri Kongo no muri Tanzania n'ahandi turifuza ko zitaha ariko ntabwo twazana abantu tutabanje kureba niba hari umwanya wo kubakiriramo niba hari amahoro akwiye cyangwa se niba ibintu byabo bitaratwawe n'abandi HCR rero kuko Garsoni yari umukozi wa HCR ariko akomoka muri Amerika HCR niyo yamuhaye kontra yo kugira ngo ajye gukora iryo perereza ntabwo yagiye wenyine yaremwe na ekipe yindi nabo bari boherejwe na HCR umuryango wa Loni ushinzwe ibibazo by'impunzi bateguraga rero kugira ngo iyo raporo niba nziza bahita babwira impunzi z'abanyarwanda ziri mu bihugu bikikije igihugu cyacu zibone gutaha kuko baravuga ati ntabwo twapfa kugira ngo duterure abantu bahunze si ibitungwa bazaze ari uko babishaka kandi dufite uburyo bwo kubakira mu mahoro ngiyo nketi ya Garsoni nuko yatangiye ni ukuvuga ko yayitangiye mu kwezi kwa karindwi mu by'ukuri mu turere FPR yari amaze gufata atari twose bahereye kuri za prefecture bashobora kujyamo bagakora nkete nta kibazo bagize noneho mu kwezi kwa 9 rero niho Kofi Annan yatumenyesheje ko azaza mu Rwanda ubwo yabitumenyesheje ari Nairobi agera i Kigali ahita aza mu biro byanjye ari hamwe n'iyo delegation nababwiye arabimenyesha nyereka iyo raporo arayima kuvuga muri Minafete shamwa amaso ote ni ukuvuga muri Minafete muri Minafete isanzwe nyine y'u Rwanda niho yansa delegation yenda bakira ndi hamwe n'uwari directeur de cabinet wanjye n'uwari wari ufite umwanya nubwo bitari byakaba officiel ariko niwe wari nka secrétaire général
ntabwo nabakiye ndi nyine bo bari bose nkuko nababwiye baza bari 5-6. HCR akaba ari ikigo mu bikomeye bya Loni. Umukozi wa HCR ayobowe n'uwari directeur Geneve warebaga ibibazo byo muri Afrika, ariko noneho baherekeje Sharian Khan na wa mu Tanzania urasa nababwiye bayobowe na secrétaire général adjoint ariwe Kofi Annan. Kofi Annan ni uvuze, abandi ntibavuze uretse Garsoni wabaye nk'usobanura raporo ye muri make. Ubwo rero nicyo gihe namuherutse mu biro byanjye no kwa premier ministre ngeze New York, nari ngiye muri assemblée générale. Cyaje kuba nuko niyo assemblée générale sinabashije kuyijyamo kuko bahise bampamagara igitaraganya. Bampamagaye igitaraganya icyabiteye zakivuga ikindi gihe, ariko mu by'ukuri ntabwo bashaka ko ya raporo imenyekana. Ntabwo ariko Kofi Annan wayiriye cyangwa wayibujije gusohoka, ni guverinoma y'u Rwanda yabitambamije. Hari ikindi kiganiro twumvise radio BBC yagiranye na Minisitiri w'Intebe Faustin Twagiramungu, aho Faustin Twagiramungu yagiraga ati iyo raporo ya Garsoni yakoze ubushakashatsi ikagaragaza ukuri muri biriya bihe yuko Kofi Annan yasaga n'ugendera ku magi adashaka ikintu cyarakaza abari bamaze gufata ubutegetsi ari bo ba FPR. Yarabonanye na Minisitiri w'Intebe Faustin Twagiramungu, akaba yaramubwiye ati iyo raporo ntimuzirirwe muyiha agaciro, ntimuzirirwe muyishyira ku mugaragaro. Aho mbere Minisitiri w'Intebe mu Rwanda yaje mu biro byanjye turaganira ari kumwe n'umugabo witwa Sharian Khan, aza kundeba kandi mu bihe bikomeye. Twebwe twarahiye ku itariki ya 19 z'ukwezi kwa 1994. Mu kwezi kwa 8 n'ukwa 9 hakomeje kuba ibintu by'ubwicanyi mu Rwanda. Icyo nzi nuko haje umugabo witwa Garsoni akora raporo muri prefecture bitaga prefecture ya Kibungo n'utundi turere tuyegereye, aza kumara raporo ambwira uko ibintu bimeze. We yambwiraga ko statistics zimwereka ko hagati y'abantu 340 bishwe, kandi bishwe na FPR. Kofi Annan rero iyi raporo yarayibonye ngira ngo niyo yamuzanye, umuntu wavugaga buhoro ati kinanije kugusaba no kugira ngo raporo ya Garsoni ntukayemere. Ariko ntabwo hari yarazi ko Garsoni yarangije kuyimbwira, ambwira ngo naza kumpa iyo raporo ngo sinkayemere. Namubwiye ko Garsoni twabonanye. Kofi Annan rero nibyo twavuganye nta nibindi, numvaga sa n'uwerekeza ko hari igihe kitari cyagira cyo kubivuga n'ibindi nk'ibyo. Yabikubwiye nk'umunyamabanga wungirije wa Loni ashaka kubihishira, cyangwa yarakubwiraga nta bimenyetso bihari byerekana ko ibyo bivugwa ko bwakozwe na FPR? Yashakaga kubihishira, nibyo byonyine yahishiriye. Uriya muntu sinumva n'igituma bagomba kumuha ibyubahiro batabanje kureba ibibazo yateje u Rwanda. Reka nkubwire, muri 1994 Kagame yasabye ko muri jenoside hari mu kwezi kwa 4 ku itariki ya 20 ngira ngo nari mu cyangwa 30, we avuga ko jenoside yarangiye ko ibyo bintu babimurikira agashaka igisubizo. Ni ukubera iki Kofi Annan we shoboye gufata icyemezo akagiha Nations Unies navuga ko ingabo za Loni ziva mu Rwanda, azi neza ko jenoside igikomeza ikaba yarakomeje kugeza mu kwezi kwa 7? We wamubajije impamvu atashaka ko iyo raporo cyangwa icyo cyegeranyo gisohoka? Iyo raporo yakomeje kuvuga ko we yumva igihe kitageze cyo kuyitanga. None se igihe cyageze niki? Ntabwo ubona ko yatowe muri 1997 aba secrétaire général. Ndavugira u Rwanda, ndavugira abanyarwanda, ndavugira igihugu cyanjye, ndavuga nk'umuntu wakigizemwo uruhare mu rwego rwa politiki. Uwo muntu nta kintu yamariye abanyarwanda, uwo muntu nta kintu yamariye n'abanyekongo, nta kintu yamariye impunzi z'abanyarwanda. Yewe no kubyerekeye kuri ya rukiko rwa Arusha nta kintu yabamariye. Ibyo ni ibintu Faustin Twagiramungu yabwiye BBC. Mu gihe wowe wagira guti ntabwo ari Kofi Annan utarashatse yuko ijya kumugaragara, ahubwo byaturutse ku butegetsi bwa FPR. Aho ngaho ntiwafasha abantu kubyumva neza ko bigaragara ko nawe iyo dosiye wayikurikiranye cyangwa ufite aho wahuriye nayo?
uranyumva neza ntabwo nshaka kuvuga ko Premier Ministre Twagiramungu yaba yabeshye cyangwa yarabyumvise nabi, ashobora kuba ari uko yabibonye we, ariko ngewe nzi ko mu by'ukuri ari guverinoma ya FPR itarabishatse, kuko nko muri iriya nama twagize kwa Premier Ministre hamwe n'abaminisitiri bandi, ndakubwiza ukuri Kofi Annan babaye nk'abamutuka bavuga bati uje kwivanga mu biki ko ari iby'abanyarwanda. Hari abaminisitiri rwose bamubwiye nabi cyane, ugiye no muri za raporo za Nations Unies na raporo Kofi Annan yakoze biranditse avuga ko bageze nyine muri iyo nama hari abaminisitiri babaye nk'abamutuka bashaka kumucecekesha rwose ko atagomba kuvuga ko ingabo za FPR zisha abantu. Ibyo birazwi. Ikindi rero nuko buriya wenda nkeka ko mukuru wanjye Twagiramungu ashobora kuba haraho yibeshye wenda, ariko atashaka kubeshya abanyarwanda, nuko uwakoze raporo akabona ko igisirikare cya leta cyisha abaturage, ko yajya kubwiye gusaba leta nyaboneka mumfashe iyo raporo ntigasohoke. Ndumva ariko kubera ko ari ikintu gikomeye nacyo mu mateka y'abanyarwanda no mu bihe bikomeye banyuzemo, kugira ngo turusheho neza gusobanukirwa, nuko n'ubundi n'ibiriya raporo yaravugaga ibintu by'amahano byakozwe n'abafite ubutegetsi, ntabwo abo bafite ubutegetsi bari guhita nyine bikomanga mu gatuza ngo bavuge ngo barabyemeye, ahubwo urwego rwa Loni ari rwo rureberera isi yose n'amahanga yose nirwo rwakabaye rwarafashe iyo raporo kwiha agaciro kayo no kureba ingaruka ku bintu nk'ibyo bimenyekanye. Ntabwo ntekereza ko abantu badukurikiye ntibabura kwibaza batese iriya raporo ni FPR yagombaga kuyiha umugisha cyangwa ahubwo ni Kofi Annan na Loni bagombaga kuyiha umugisha bakayiha n'agaciro. Umva, ntabwo uyu munsi nazana umwe no kujya impaka n'uwari umukuru wacu Premier Ministre, ariko nge nkeka ko wenda mwatureka tukazabanza tukanabiganiraho nkamwibutsa nawe akanyibutsa, kuko ni amateka akomeye cyane y'igihugu cyacu. Iyo tuvuga amateka y'igihugu cyacu tugomba kuba intabogama. Intabogama ni ukuvuga ko tugomba kuvuga ukuri twemye, tutavuga ngo uriya niwe mubi twe turi beza. Ndetse rwose nzabiganiraho na Premier Ministre, twibukiranye mu nkwereke n'impapuro, kuko ngewe mfite dosiye yose kuva umunsi wa mbere banyereka iyo raporo, hakaba hari n'amabarwa leta y'u Rwanda yandikiye Madame Ogata wayoboraga HCR na Secrétaire Général wa Loni, amabarwa uriya Shahriar Khan yandikira abakuru be bo muri Loni ababwira ati nyaboneka iyi dosiye nimuyihorere. Urumva, ntabwo ari Kofi Annan wabikoze, ahubwo byakorewe i Kigali. Mfite amabarwa Perezida Bizimungu yanditse arakaye cyane atuka Loni, ababwira ati iriya raporo mugomba kuyihagarika. Ikindi nuko ngera ajyanye na Perezida Bizimungu Washington na New York mu kwezi kwa 10 gutangira, iriya raporo ukuntu bayiriye nabihagazeho. Ibyo Bizimungu yabwiye abategetsi b'Abanyamerika Washington narabyumvise, nari mpari, naranabyanditse mu gitabo cyanjye, ukuntu yabaye nabo nkubashyiraho icyo twakwita chantage, kugeza aho rwose bavuze bati tuzabibafasha iriya raporo ntisohoke. Amabarwa yose u Rwanda rwanditse, za communique zasohoka kuri radio y'u Rwanda batuka Loni ngo yarabeshyera u Rwanda, byose ndabifite ku buryo nyine bidashoboka ko uwo nguwo batukaga buri munsi bavuga ngo ntusohore iyo raporo. Sinumva ukuntu ari we wari kwifuza ko idasohoka, kandi nyamara yarabikomeyeho. Ikindi rero ngeze New York muri iyo minsi batarampamagara ngo ngaruke i Kigali, nagiye mu nama za Assemblée Générale. Njyewe nagize imana zo guhura na nyakwigendera Harrison Deforge. Harrison Deforge burya hari abantu bakunda kumuvuga bakavuga ko yarengeraga yagiraga ate. Njyewe mvuga ko atari byo, kuko kuri ya dosiye twabikoranyeho cyane, ubona afite compassion, avuga ati no n'ubwicanyi bwa FPR bugomba kumenyekana. Ndagenda turasangira, mubwira
nabanje kubimubwirira i Kigali kuko yari i Kigali, noneho duhurira New York, nabwo ndabimubwira neza, arambwira ati mva rero ibi bintu nibitavugwa nibitamenyekana iyi raporo bazayijya. Ndakubwira ko Alison de Forge niwe wamfashije abi Kigali babimenye, ko bajyaga bibaza ngo byagenze bite kugira ngo abanyamakuru babimenye. Nge na Alison de Forge nitwe twabigejeje kuri Washington Post na New York Times, bisohoka ndi New York. Ni nacyo cyatumye bampamagaza mu by'ukuri, kare nari naze kubivuga, bahise banyandikiye barwa mu ntahe kubera ko nari ntaranarahira kandi naragiye babizi. Ubwo rero kubishyira kubirega Kofi Annan ngiye birangora cyane. Icyo ntabwo birangora kuko yakoze akazi ke. Ntabwo Secretary General wa Loni ajya mu mwanya w'ubutegetsi bw'igihugu runaka. Abategetsi nibo bagezwaho ibikorwa n'igisirikare cyabo, noneho bakabyitondera bakabihindura, bagahagarika ubwo bwicanyi, cyangwa bagasaba imbabazi bakajya gukora negociation na Loni, ariko badatukanye. Bo rero siko babigenje rwose, baratukanye. Ayo mahoro mbabwira ni ibitutsi, no kuri Radio Rwanda batukaga abategetsi ba Loni biteye isoni, na Perezida wa Repubulika yabyongereho impapuro zose ndazifite. Ku buryo ngewe rero mvuga nti abanyarwanda rimwe na rimwe tugomba kujya twibaza tutese ko tuvuga ngo uriya munyamahanga ntacyo yakoze, twe twakoze iki? Reka mpere ku byerekeye amateka ya jenoside, mvuga Kofi Annan. Ibya Garson twe tubiretse kuko byo ni ibintu byumvikana rwose. Kofi Annan gituma no muri 1998 yagiye i Kigali bakamutuka bakamuvugiriza ifirimbi, bakanga kumuramutsa, i Kigali bigacika. Niyo dosiye ya Garson imugakike ngo ni ibindi, bari bamufitiye inzika ikomeye cyane ko ari we wa mbere watumye raporo Garson imenyekana. Niyo nzika bari bamufitiye. Ikibazo rero nuko no ku ruhande rw'abatarabo muri FPR usanga nabo bamufitiye inzika ngo ntabwo yabujije abasirikare ba FPR kurasi impunzi z'abahutu. Ukibaza uti yari afite ubushobozi buhe bwo kubuza ingabo z'igihugu runaka kujya kubombarda abaturage babo? Ntabwo yabishoboraga kuko burya Secretary General ni umukozi, namugeranya nk'umukozi wa leta. Kofi Annan yakoraga New York, jenoside itangira, ari umukozi usanzwe ayobora abakozi ba Nations Unies, aza no gushingwa ibyerekeye gucunga imari ya Loni, service ya budget. Ubwo yari yarabanje gukora Addis Abeba muri CEA, no kuvuga la communauté, plutôt la commission économique pour l'Afrique ya Loni nyine. Noneho muri 1993 niho yabaye Secrétaire Général ushinzwe za operation z'amahoro, no kuvuga nka Minuari cyangwa abandi bohezwaga muri za Kosovo n'ahandi. Ntabwo yari afite u Rwanda gusa, yakoreraga Nations Unies zose kandi ahantu hose hari hakeneye igisirikare. Baravuga ngo Kofi Annan, nongere mbisubiremo, ntabwo ndavoka wa Kofi Annan. Niba mbaye avoka wa Kofi Annan, naba mbaye avoka du diable ku banyarwanda benshi. Ariko ngewe nifuza ko twajya tuvugisha ukuri abanyarwanda bakemera responsabilité zabo mbere yo kuvugiza abanyamahanga. Ntabwo Kofi Annan yafashije abanyarwanda kimwe n'abandi bose mu byerekeye negociation za Arusha. Yumva gushaka amahoro. Kofi Annan bigeze mu kwezi kwa 12 Abafaransa bamaze kugenda, Nations Unies nazo zimaze kohereza nyine abasirikari bazo, ntabwo ari bo basabye abasederi kujya gutera abasirikari b'Ababiligi amabuye ku kibuga cy'indege no mu mujyi. Urumva hari abantu batumye Ababiligi bahita barubira, barabwira bati bariya ni babi, bo bashaka intambara, naho bariya ni beza. Ntabwo Kofi Annan yigeze avuga ngo izi raporo za Dallaire yohereza ngo ni ibinyoma. Yarazifataga
akazohereza aho zigomba kujya no kuvuga kwa Butrose Gali no muri Conseil de Sécurité. Ikibazo cyari gihari nuko na Butrose Gali ntabwo yari afite ubushobozi dukeka, nawe yari afite ibihugu bitari byinshi byitwa ko biri membre ba Conseil de Sécurité no kw'inama ishinzwe amahoro ku isi, bitamuhaga amahoro ngo akore ibyo agomba gukora nyine koko. Ntabwo secrétaire général ashobora gufata decision nk'iriya bidaciye muri Conseil de Sécurité, ariyo bita mu Cyongereza Security Council. Ambasade, mbere y'uko ukomeza, nibyo birumvikana, abantu benshi turabibona mu nyandiko no mu binyamakuru binyuranye, berekana rwose Kofi Annan nk'umuntu wari ufite ubuhanga, ubushobozi n'ubwitonzi n'ubushishozi. Nuko nguko ibinyamakuru bimwe bimwerekana. Byagera ku birebana n'u Rwanda, icyo numva wumvikanishije kandi koko umuntu atahakana ni kubijyanye nuko abanyarwanda bari basohotse mu bihe biteye ubwoba ku buryo n'abari bafashe ubutegetsi babikoresheje ku buryo batoroheye n'umuryango w'abibumbye n'abayobozi bawo kugira ngo babe bashakira abanyarwanda bose muri rusange umuti urambye. Ariko umuntu ntiyabura kukubaza ati ese none ntibaba basa n'abateshutse nyine bareka abatsinze bakikorera ibintu uko babyumva, Loni igasigara isa naho itwarira iyo rigoramiye, mu by'ukuri kubera cya kintu mu gifaransa bita chantage, aho bababwiraga bati niba mubigenje gutyo nta kintu twongera gukorana namwe. Murabibona yuko nko ku rukiko mpuzamahanga mpanabyaha ku Rwanda TPIR niko barukoresheje, bababwira bati niba mugenje gutyo uko tutabishaka, twe nta n'umutangamuhamya wacu muzongera kubona, ntacyo tuzongera gukorana namwe. Noneho Loni igashiduka isa nkaho nyine izajya ikora ugushaka ko bari bafashe ubutegetsi. Ibyo ntabwo umuntu yabyita intege nke byo. Niba intege nke zarabaye nibyo koko, ariko ntabwo ari intege nke z'uyu wayoboraga Secretariat General ya Loni. Ni intege nke cyangwa n'ubushake buke bwa Loni ubwayo. Loni ni ukuvuga ibihugu byari bigize icyo gihe, cyane cyane byari biyobowe imbere na leta y'ubumwe bwa Amerika. Urumva, États-Unis d'Amérique. Les États-Unis buriya nizo n'ubu niko bimeze, nizo zifite ingufu muri Loni. Nicyo bituma nagira ngo tugaruke nyine ku byabaye, bigaragaze intege nke za Kofi Annan na Butrose Gali bose hamwe. Uravuga uti leta nshya yarije ishobora kuba yaragaragaje ubushake buke. Ntabwo ari ubushake buke, ntabwo yashaka tout simplement ko hagira ikintu gikorwa atari gishatse nyine. Ndakwibutsa ko hari aho byageze bakirukana wari uhagarariye ikigo gishinzwe uburenganzira bw'ikiremwamuntu, n'uwakiyoboraga baramwirukana muri 1998. 1998. Noneho rero reka tugaruke ku birego bakunze kurega Kofi Annan. Ashobora kuba nawe kuko yaragize intege nke cyangwa ubushake buke, ariko iyo nishyize mu mwanya we nsanga yari ibyo bita mu Cyongereza no mu Gifaransa mission impossible. Barakubwiye bati fata uriya mwanya niwe wungirije secrétaire général, ariko ntacyo uzakora États-Unis zitaguhaye uruhushya n'ibindi bihugu bikomeye byo muri Security Council. Nuko byari bimeze, nubwo batabivuga ariko nuko yagize. Ngaruke kuri 1993-1994. Burya na mbere yuko FPR ifata ubutegetsi, Dallaire na bagenzi be bari bafite ibibazo bikomeye cyane. Bari bafite ibibazo. Hari ahantu Dallaire atashobora gukandagira. Ikindi rero nuko Dallaire nawe burya biravugwa, wari umuyobozi w'i Kigali, Ambassadeur Bobo w'umu Cameroon, yavuze ko Dallaire nawe atamwubahaga, ko ibintu bye bigendaga
ibijyana akabicisha muri Canada cyangwa akabicisha kwa Amerika bidaciye kubayobora Loni mu Rwanda. Ni ukuvuga ko tutiriwe tuvuga noneho Kofi Annan ntabwo bari abazungu bumvaga ukuntu minuwari yayoborwa n'umunyafurika nk'uko i New York batumvaga ukuntu Kofi Annan yayobora iriya serivisi yayoboraga. Ibyo ari byo byose imbere ya 1994 hari n'amashyaka ya politike mu Rwanda na groupe z'abantu zitari zishimiye Loni kandi zayifataga nabi kagaragara. Perezida Habyarimana niwe wakomaga ariko amaze kuhava muzi byabaye abasirikare b'Ababiligi barishwe ntawabigarukaho. Iyo bamaze kwicwa batyo igihugu cy'Ububirigi kikavuga kiti twebwe tugiye gucyura igisirikare cyacu kiri mu Rwanda, kandi mumenye ko byagize ingaruka zikomeye cyane ku byabaye nyuma ukwezi kwa 4 kwa 5 kwa 6 abantu bishwe hanini kubera ko minuwari nta ntege nta ngufu yari gifite. None se ubwo Ababiligi batwara igisirikare cyabo bigashyirwa kuri Kofi Annan cyangwa Boutros Ghali. Leta y'Ububirigi niyo ifite iyo responsibility, igomba kubyemera abanyarwanda bakamenya uwo basaba responsibility, basaba gusaba imbabazi. Ababiligi barabikoze ariko ngereranyije n'ibyabaye kubera ko abasirikare babo batashye nge nsanga bitari bihagije. Ariko Kofi Annan ntabwo ari ikosa rye kuba minuwari baragabanyije umubare w'abasirikare babo mu Rwanda. Ntabwo ari Kofi Annan wabisabye, ntabwo ari Boutros Ghali, byaturutse mu bihugu tuzi twese. Amerika yaravugaga iti ntabwo dushobora kongera gutanga amafaranga birahagije kandi abantu bari bahonyorwa. Ubwongereza bugasubiza buti natwe nuko iyo niyo position yacu. Ababiligi bati nuko tubishaka. Buryo n'Abafaransa bagezaho bemera resolution bamaze gushyiraho igitutu nabo barabyemera bati minuwari ni gabanuke. Ayo si amakosa ya Kofi Annan, ahubwo Kofi Annan na Boutros na bagenzi babo muri Loni bo basabaga ko umubare w'igisirikare wongerwa. Hagati aho FPR ni ukuvuga noneho uruhare rw'Abanyarwanda muri ibyo bintu. FPR iti nibatahe bose bagende ntabwo tubashaka, nibongera abasirikare bakaza mu Rwanda tuzabarasa, tuzabafata nk'abanzi. FPR kandi kibarwa ukwezi kwa 4 kutaranarangira kuri mwo kurangira, bikandi kibarwa ivuga iti ibyo muvuga ngo ni genocide ntabwo ari byo, n'Abanyarwanda bari kurwana hagati yabo, ntabwo ari amoko gusa n'Abahutu baricwa. Biranditse mu barwa yoherejwe igasigwa na Ntuzana Dusaidi na Gahima, ariko byari biturutse muri biro mu nama ya Ntuza ya biro politique ya FPR. Ibyo murabona ko Boutros Ghali cyangwa Kofi Annan babikoraho iki uretse kugerageza gukora negotiation kugira ngo byo FPR isaba bidahita. Ambassadeur, yes. Noneho ntaguce umbare nguce mu ijambo, nagira ngo noneho wowe utwibwirire uko wamubonye ku bijyanye n'imikorere ye iyo yabaga afite amadosiye nk'aya ngaya agomba amureba mu rwego mpuzamahanga, mu rwego rw'ibihugu ku giti cyabyo. Harimo nyine n'amadosiye nk'aya ku Rwanda, hari n'andi madosiye akomeye nk'aya Iraq nayo nubwo yari atabaraba umunyamabanga mukuru ariko nayo yakozeho. Hari n'ibyo watubwiraga byo muri Ethiopia. Wamubonye ute nk'umuntu wabaga agomba kurangiza nyine idosiye afite ku meza? Ngewe Kofi Annan uko mufite mu mutwe wanjye, uko namubonye, ibyo navuganye nawe, uko twaganiriye, nabonaga nabivuze ngitangira yari nk'umufonctionnaire mu gihugu wubaha amategeko. Abamutegeka bavuga bati jya hariya akahajya, ariko agakorana za raporo agasobanura ibyo atekereza. Ariko ntabwo ari umuntu washobora kugenda ngo Boutros Ghali avuze iki n'iki ngo ajye hariya amwamagane cyangwa agaragaze ko atavuga rumwe. Ntabwo yashobora kugenda ngo Abanyamerika niba bavuze ko badashaka kumva ijambo genocide
we ntabwo yashobora kugenda ngo bavuguruze mu ruhame cyangwa imbere y'abanyamakuru. Ntabwo ari nka Boutros Ghali, burya ni ibintu by'imiterere y'umuntu na culture. Uriya yari umwongereza cyane, wa mwongereza nawe w'umudiplomate ukabije, ucyaka ko ibintu byose mushobora kubiganira mukabona igisubizo. Kandi ibya jenoside yo mu Rwanda byo kubona igisubizo byari byaramaze kugaragara ko bitazashoboka, kubera ko abanyarwanda ubwabo batashakaga ko bihagarara. Nicyo gituma nyine Kofi Annan impande zombi ziramwamagana. Umuntu yashaka kugira uwe ngo amuvugire, undi agashaka ko amuvugira akigumira hagati, agakora raporo zikajya kwa secrétaire général no muri conseil de sécurité, ariko we ntavuge cyane. Ubyitegereje usanga Kofi Annan mu gihe yari akiri na secrétaire général, amaze kuba secrétaire général, burya ntabwo yavugaga ngo afate position cyane. Yatangiye gufata position uburyo bugaragara amaze kuva mu mirimo ye, mbese yongeye kwibohoza niko navuga, ubwigenge bwe bugarutse. Ariko nabonaga ari umuntu w'umudiplomate cyane, ni ukuvuga umudiplomate udashobora kuvuga ijambo rikomeretsa uwo ari we wese, niyo bataba bavuga kimwe. Yageragezaga kubitwikira, wenda ntacyo byatumariye, ariko abadiplomate benshi niko bakora. Abadiplomate bavuga bati niba mubyanze ndeguye ndagiye. Ni bake cyane, burya no mu Rwanda twarabibonye, abadiplomate beguye mu buzima bwabo ni bake cyane. Ni bake cyane. Umudiplomate arihambira akavuga ati reka nkomeze akazi kanjye, nsobanura ibyo nsobanuye, ibyo hejuru ntabwo bindeba. Nawe rero nabonaga ari umuco we, kandi ndakeka ari byo koko, kuko yari umu British bikabije rimwe na rimwe. Ikindi navuga rero nuko ngira nabonaga Kofi Annan atinya abanyamerika cyane n'abongereza, asa naho mbese yasaga n'ubakesha imirimo yakoraga. Byaragaragaye na nyuma Boutros Ghali yavuyeho bavuga ngo ni umu French, noneho bashyiraho nyine Kofi Annan wari umu British. Ikindi rero tugomba kumenya nuko buriya Kofi Annan kugira ngo abe secrétaire général, bisa naho bwari ubwa mbere umuntu wakoze muri Loni akaba umufonctionnaire usanzwe agenda azamuka. Urebye bwari ubwa mbere, niba nibeshye uwankosora cyangwa abandi bakazatwungura igitekerezo, umuntu wakoze muri Loni utavuye hanze ari ministre cyangwa ari president w'igihugu, agenda akaba secrétaire général. We yari umufonctionnaire usanzwe muri Loni, azamuka buhoro kugeza igihe yaje kubera umukuru w'icyo kigo yakoragamo. Ubwabyo bifite icyo bisobanura. Bishobora kuba bisobanura ko yagaragaje ubuhanga cyane, ariko bishobora kuba binasobanura ko abamutoye, abashatse ko aba secrétaire général, wenda bashaka kumukoreramo. Ibyo nabyo nta wabihakana, kuko nk'abanyamerika igihe yari secrétaire général kenshi banyuranyaga nawe, yagera aho akabihorera bagakora icyo bashatse. Byaragaragaye muri Iraq, muri Syria, abanyaburaya nabo muri za Kosovo n'ahandi hose. Nta wavuga ngo ntacyo yakoze Kofi Annan. Yakoze akazi kenshi cyane, kandi hari ibihugu no muri Afurika nko muri Kenya Kofi Annan yakoze akazi gakomeye. Igihugu cyendaga gushya, Odinga n'uwari perezida icyo gihe bamarana, afashwa na Obama. Cyakora bagarura amahoro mu gihugu, demokarasi irongera ijya mu nzira. Basaba abayoboraga igihugu bari bashyamiranye gufatanya ubutegetsi. Muri Kenya abakenya ubabajije bavuga bati Kofi Annan twe yaradufashije, kubera ko babyemeye, kubera ko bemeye ko ibyo avuga bishobora kuba bifitiye akamaro, bakemera kumuganiriza. nayo iwacu twaramutukaga, bityo rero ngiye nkavuga ko uretse ko ariho akinigendera, wenda abantu baba bamuretse akaruhuka, Imana ikamwakira aho igomba kumwakira, noneho tukazakora za deba nyuma. Ariko ngiyeho ku giti cyanjye, Kofi Annan nemera ko atadufashije cyane nk'umuntu, ariko yagerageje gukoresha umwanya we kugira ngo tumenye aho dushobora kuvana amakiriro,
kugira ngo tumenye ko ubwicanyi mu gihugu cyacu bukaze ko twabuhagarika. Ibyo yarabikoze kandi yarabitubwiye, turamunanira ahubwo turamutuka. Ambasade ntabwo ari Kofi Annan wenyine hejuru y'iyo myaka, hanze y'imyaka we yayoboye, hari abandi bayoboye nabo nk'abanyamabanga bakuru ba Loni. Ahubwo ikibazo wenda umuntu yakurikizaho ni ukumenya niba abantu bakabaye batega amaso gusa ku rwego nka ruriya n'abantu baruyoboye, cyangwa ahubwo niba ibibazo abantu bakwiye kumva ko mu by'ukuri abenegihugu niba ari ibibazo bireba abanyarwanda bakumva ko aribo ba mbere bo kubigiramo uruhare kuruta kwibwira ko nk'umunyamabanga mukuru w'umuryango w'abibumbye ari we watuma bitungana cyangwa akabizambya. Byo hari ikintu babivugaho? Ntacyo nakongera ku byo mvuze cyane, ariko nanone hari amadosiye amwe n'amwe tugomba guheraho twibaza tutese Kofi Annan yakoze akazi ke cyangwa yarabunze bamuca hejuru bajya gukora amarorerwa. Reka dufate nka dosiye y'impunzi, kwica impunzi muri Kongo. Kofi Annan murabizi ko niwe wohereje abantu bakoraga ankete barimo witwa Gareton. Raporo ya Gareton yari raporo nziza cyane ivuga ibyabaye, ko kuvuga ukuntu igisirikare cy'u Rwanda gifatanyije n'icya Kongo nshya nyine cya Kabila, ukuntu bishe impunzi n'abaturage b'abanyekongo. Muzi uko byagize New York. Iyo raporo yari raporo officielle, barayanga. Perezida Kabila niwe wa mbere wabanje kuyanga, aravuga ati no, uriya muzungu nta burenganzira afite bwo kuza gukora angete. Abanza no kumwangira kujya mu gihugu hagati aho abantu biciwe. Ibyo rero iyo perezida w'igihugu avuze ati ntabwo nshaka kwinjira mu gihugu cyanjye, sinshaka kugera muri province ya Kivu, sinshaka kugera muri province yini secrétaire, ntabwo yakwitwaza abasirikari bo kwinjira ku ngufu. Icyo nzi ni uko raporo ya Gareton secrétaire général Kofi Annan yayigizemo uruhare rukomeye. Yewe tugaruke no kuri raporo mapping. Na raporo mapping yatangiwe mu by'ukuri ari Kofi Annan uyobora Loni, rwose yakoze akazi ke. Ariko byagera New York, abanyamerika bati ntabwo tubikozwa, ni mu bisubizeyo. FPR niba nisha abantu yisha abajenosideri, kubera ko Etats-Unis zari zifite ikibazo. Imyifatire yabo muri 1994 yari igayitse cyane, noneho bagahora bafite ikintu kimeze nk'ipimwe n'isoni, bagasa mbese nk'abihura kuri FPR, cyane cyane ko bari bafiteyo n'inyungu. Bakavuga bati impunzi 400 zipfuye nta cyo zitubwiye, icyangombwa nuko FPR igira amahoro, icyangombwa nuko leta y'u Rwanda idahungabana, nta kindi rwose. Ibyo rero ntabwo secrétaire général wa Loni kiretse avuze ati ndeguye. Secrétaire général wa Loni agiye yegura igihe cyose abanyamerika cyangwa abafaransa cyangwa abarusi cyangwa abashinwa batemeye ibyo ababwiye cyangwa proposition atanze, nta secrétaire général wajya amara amezi abiri. Mugomba kubimenya ibyo bintu. New York niko hameze, haba hari intambara hagati ya secrétaire général n'ibihugu, cyane cyane biriya byambata ibihugu. Akenshi ibyo avuze iyo bitajyanye n'inyungu z'icyo gihugu zirabihagarika. Rimwe bikaba Uburusi bukavuga bati ntabwo tubyemeye, reka dushyiraho komisiyo d'enquête bajye kureba ukuntu abaturage bishwe muri kiriya gihugu. Amerika iti ntitubyemeye, yari abantu b'inshuti za Amerika. Ibyo rero byarabaye haba kuri raporo Gareton, nabanje kuvuga Gareton n'abanyamerika bayinyonze bafatanyije n'Ubwongereza n'Ububirigi n'ibindi bihugu umuntu atakwirirwa avuga, ariko ni ibihugu byinshi byayirwanyije. Noneho twagera kuri raporo ya Gareton, ntabwo ngabo n'ubundi muribuka ibyari bigiye kuba kuri wa mudamu w'umutaliyani wari komiseri Emma Bonino, nawe burya yagize ibibazo bikomeye cyane. Yagize ibibazo bikomeye, bamukoraho pression kubera ko yari yagiye mu nkambi y'impunzi z'abanyarwanda. Rero kubishyira mu mugongo wa secrétaire général Ngesanga
ahubwo ari injustice abenegihugu nibo bakwiye gukora uruhare rwabo mu byo basabwa mu kurengera ikiremwamuntu mu kurengera demokarasi. Ntabwo ari secretary general uzaza guhagarara umwanya wa perezida Kagame cyangwa perezida Habyarimana wafata ibyemezo. Azamugira inama we nka Loni nyine, azifashisha ibihugu bikomeye kugira ngo bikore bishyire igitutu kuri leta iyi, ariko ibyo bihugu n'ibyanga we nta bushobozi na busa afite bwo kugira ngo ategeke perezida runaka keretse bafitanye ubucuti. Tujya nka Mandela, burya Mandela na Kofi Annan ibintu byarikoraga kuko bari barabaye inshuti kandi wenda bafite na filozofi y'ubuzima na politiki imwe, ariko ibindi byari bigoye cyane. Tugomba rwose kumva uyu musaza yigendeye, reka tumureke abanza aruhuke. Ibya politiki y'iwacu kubimushyiramo tumubeshyera kenshi kandi ntabwo ari byiza. Nakurikiye ibintu byanditswe mu binyamateka byo mu Rwanda bimeze nk'ibyo bandikaga mu 1998 igihe yajyaga mu Rwanda bamurega jenoside, bamurega ko ari we wabujije minuwari gutabara. Tekereza, kandi aribo bavuga bati minuwari niza turayijanja, ariko ni Kofi Annan bashyiraho icyaha. Ibyo ronge avuga ko rwose nemeye uyu munsi abatazabinkundira kubera ko mvuze icyo nkeka ko ari ukuri kwanjye nababwira iki, ariko ntabwo nagereka umunyamahanga aho ibyaha twebwe abanyarwanda twakoze. Murakoze. Ndagushimiye cyane Ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana waduhaga icyo nakwita nk'ubuhamya kuko wagiye uhura Kofi Annan watabarutse. Mutubwiraga rero uko wamubonye ibikorwa bye, bwari nk'ubuhamya rwose. Wakoze cyane, buriya naho ubutaha reka dushimire n'abadukurikiye, mukomeze kumererwa neza aho muri hose.